kubera impamvu ndirimba hari impamvu ndirimba nuko nubwo ndushywa n'isi ntaruwisi nuko nubwo ndushywa n'isi ntaruwisi ahubwo ndumurakanwa na Kristo ahubwo ndumurakanwa na Kristo nubwo umubiri wanjye urushywa n'isi njye ubugingo bwanjye buri mu ijuru kuko ndabizi neza ko mbufite ko ndabizi neza ko mbufite yaba hari uwanyumva akumva impamvu ndirimba umucyo w'Imana ukamumurikira agafatanya nanjye kuririmba dusingiza umwami usumba b'isi bose ni Yesu Sura va a fumare a cacciare.